Ugira ubunebwe iyo urimo gusoma Bibiliya. Iyo ugiye gusenga mu rusengero wumva warambiwe. Iyo uri gusenga uri wenyine nta nubwo ushobora kurenza iminota 2 cyangwa 1. Iyo ibyo ngibyo bikubayeho kandi ukabona abandi basenga amasaha menshi, utangira kwibwira ngo Mana, ibi bintu ntabwo ari ibyanjye, ibi bintu bifite ba nyirabyo. Ariko abo bandi uri kuvuga ngo ni ibyabo, nabo batangiye nkawe. Nabo ntabwo bavutse bazi gusenga. Nabo ntabwo bavutse bazi gusoma ijambo ry'Imana. Ibi byose nta kindi kintu kibitera, ni ikintu kimwe cyonyine. Ijambo ry'Imana ritubwira yuko icyo umwuka ashaka gihabanye cyane n'icyo kamere y'umuntu ishaka. Icyo kamere y'umuntu iba ishaka ni ugusohoka, ni ukureba filime, ni ukuryama, ni ukugira ubunebwe. Ariko icyo umwuka aba ashaka ni ugusenga, ni ugusoma ijambo ry'Imana, gutyo gutyo. Rero iyo bigenze gutyo, icyo ugaburiye cyane nicyo kirusha ikindi imbaraga. Nugaburira umwuka cyane uzarusha kamere imbaraga. Nugaburira umubiri cyane uzarusha umwuka imbaraga. Bitume nujya mu by'umwuka wiriwe mu by'umubiri na kamere, ucika intege ugira ubunebwe. Icyo uzagaburira kurusha ikindi muri ibyo ngibyo kizarusha imbaraga ikindi. Ariko ushobora guhita wibaza ngo none se niba n'ubundi ntabishobora, gute nabikora cyane kurusha iby'umubiri, nkajya mu by'umwuka cyane kandi n'ubundi nyine byarananiye. Ni iki cyatuma mbishobora? Igisubizo nta kindi, ni urukundo. Icyazanye Yesu hano mu isi kikamutera kubabazwa, gukubitwa imisumari, guterwa icumu, kumanikwa, kwambikwa ikamba ry'amahwa, gupfa ku musaraba, nta kindi cyabimukoresheje, ni urukundo. Kuko iyo ataza kugira urukundo ntabwo yari kubikora. Igihe cyarageze nawe ari gusenga aravuga ngo Mana, iki gikombe niba bishoboka ukindenze. Ariko arongera asubira inyuma aravuga ngo Mana, ntibibe uko nshaka, ahubwo bibeho uko ushaka. Bivuze ngo ntabwo yagendeye ku marangamutima ye, ahubwo yagendeye ku mahitamo yari yahisemo. Ndetse n'urukundo yadukunze twebwe abanyabyaha. Urukundo nyakuri ntabwo ari amarangamutima, ahubwo urukundo nyakuri ni amahitamo. Ni ukuvuga ngo ikidutera gukomeza gushaka Imana, ikidutera gukomeza kuza imbere y'Imana no muri cya gihe twumva bitaturimo cyangwa se twumva tutabishaka, nta kindi, ni urukundo rwonyine. Mu buzima busanzwe uzarebe iyo ukunda umuntu wifuza gukora ikintu cyose ashaka kugira ngo uwo muntu yishime. Habe nubwo icyo kintu cyaba kitagushimishije, ariko ugerageza gukora ikintu runaka kugira ngo umuntu ukunda yishime. Rero urukundo nyakuri Imana itugerageresha ntabwo ari urw'amarangamutima. Urukundo nyakuri Imana idushakaho ni urukundo rudashingiye ku marangamutima. Kubera yuko amarangamutima igihe kiragira agashira. Uko uzarushaho kugenda uza imbere y'Imana no muri cya gihe wumva bitakurimo, no muri cya gihe wumva utabishaka ariko ugakomeza ukabikora, igihe cyawe kizagera bikubera ubuzima bwa buri munsi, bikubera rutine yawe ya buri munsi, kuko wabikoze ubikunda, ntabwo wabikoze kuko wabyiyumvagamo, ahubwo wabikoreshejwe n'urukundo rwonyine, igihe kizagera bikubera ubuzima. Rimwe na rimwe uzasoma Bibiliya wumva irakuryoheye, ikindi gihe nuyisoma wumva iri kukubora, ariko ntabwo uzareka kuyisoma kubera yuko yakubihiye, uzakomeza ubikore kubera ko uri kubikorera mu rukundo ukunda Kristo. Uko niko umukristo agenda akura gake gake. Urukundo ukunda Imana ntiruzigere rushingira ku marangamutima, ahubwo ruzashingira ku mahitamo. Ndetse ikindi kintu cya nyuma, usabe Mwuka Wera agushoboze, akuyobore, kuko we nta kintu na kimwe yakwishoboza. Yesu wenyine niwe ujya udushoboza muri byose.